Mwakaje nanone kuri Bash the Life TV. Uyu ni amwe mwiza mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye tohote uyimuhe. Kira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeze kubana natwe ukuntu mudushyigikira. Turakomeje mu byigisho byiza by'ubuzima tugiye kureba hamwe ibintu bitatu. Byakurinda kubabara mu buzima, kubabara mu mubano, kubabara mu rukundo. Buriya hari ibintu byinshi abantu banyuramo mu mubano kubera kuba umuntu atabizi bigatuma akora amakosa ndetse azamutera umubabaro w'ibihe byose. Ubu rero tugiye kurebera hamwe ibi bintu bitatu ubasha kumenya bikazatuma utababara. Turifashisha igitangazamakuru cya famezactuelle.fr byanditswe na Ode Tigzeron ku 21 z'ukwa 12 2020. Nabonyemo ibintu nasomye ikinyamakuru bitamuramo utuntu dutatu tw'ingenzi ngira ngo mbasagize. Ikintu cya mbere rero ugomba kumenya, ntuzigere na rimwe mu buzima witamba kugira ngo unezeze umuntu. Ntuzagira ikintu na kimwe ureka kugira ngo unezeze umuntu ukunda cyangwa se mukundana. Hari abantu babana mu mubano cyangwa se mu rukundo, none kugira ngo anezeze uwo bari kumwe akareka ibintu byose akunda mu buzima kugira ngo ashimishe undi. Najya nkubwire neza yuko nta kintu na kimwe wakora kugira ngo umunezero ubone mu mubano cyangwa se umubano ugende neza. Igihe cyacyo cyose waretse ibyo ukunda kugira ngo mugenzi wawe yishime, kuko n'ubundi uzajya gushiduka usanga n'ibyo bintu watambye kugira ngo yishime wowe usigara ubabaye n'ubundi atabinezerewe. Dufate nk'urugero, hari igihe uzabona nk'umusore akurira n'umukobwa akavuga ati uko biri kose umukobwa turakundana, yari afite umushinga wo kujya kwiga wo gukomeza kwiga, none akavuga ati reka mbihagarike mbane n'uyu mukobwa nzaba niga. Najya nkubwire neza yuko muri experience mfite mu buzima ikintu cyose udakoreyeho igihe ugitekereza n'ubundi uzasanga mu rugo nuhagera ntabwo bizagukundira. Uzasanga habonetse ibindi bibazo byinshi bisaba amafaranga ku buryo ki utazabona ukuntu usubira mu ishuri. Rero niba ugiye gutamba urukundo ukunda kwiga kandi uzi neza ko ari ibintu bizaguteza imbere kugira ngo ushimishe uriya mukobwa cyangwa se uwo mudamu ugiye gushaka, urimo kwibeshya. Hari n'uwundi muntu uvuga ngo reka rwose kubera ko uyu muntu ntashaka kumubabaza uri umurukunda gutembera ukabireka gutembera kugira ngo muri kumwe yishime. Niba ari umugabo ukunda gutembera ukabuhuye n'umukobwa cyangwa n'umudamu utabikozwa ukavuga ngo reka ubireke kubera neza yuko ushaka kunezeza uriya, najya gutangariza neza yuko kuba wareka gutembera ngo umunezeze n'ubundi uzashiduka wowe ubabara n'ubundi nta kintu byunguye mu mubano wanyu. Buriya mu rukundo ni ngombwa yuko abantu bose babumva ibintu kimwe. Uyu munsi rero abantu baritamba cyane bagakabya. Umuntu akavuga ati nafite proje y'umushinga runaka ubyaye inyungu, reka mureka kubera uyu mugabo. Uyu mugabo rwose aho kugira ngo muburere kambure proje nakoragaho kandi byari inyungu. Kugira ngo uyu mugabo mubure, reka noneho rwose ibintu byose numvaga nkunda mbyihorere. Najya nkubwire neze ko shuti yanjye, urukundo ntabwo rugusaba kwirukanka inyuma y'umuntu. Igihe cyose hari ibintu ukunda ugomba cyangwa se utegetswe gushaka umuntu uzagukundira ibyo bintu byawe. Umuntu utagukundira ibyo uri byo cyangwa se ibyo ufite, buriya uwo muntu ntabwo agomba no kuza mu buzima bwawe. Ubwo rero nimba wihenda ko hari ibintu ubona mu buzima ubasha kureka kugira ngo ukundishe, kugira ngo wemeze cyangwa se kugira ngo umusore muri kumwe, uwo mukobwa muri kumwe, uwo mugabo uwo mugore muri kumwe yishime, najya ngo utangaze neza yuko urimo kwibeshya cyane. Uzashidukana n'ikintu kimunejeje muri byose. Ubundi umuntu agomba kuza akunda ibyo ukunda, nawe agomba kuza kugira ngo ureke ibyo ukunda. Niba ukunda gutemberana n'inshuti, umuntu akakubuza ngo ntuzongere kugendana nazo ukazireka, najya nkubwire neza ko uwo ni umubano w'uburozi uzawugiyemo, kuko ntabwo uzigera uryoherwa mu mubano cyangwa se mu rugo mu gihe umuntu aguciye ku bintu byose ukunda. Umuntu, umukobwa, umugabo, umusore, umugore uzaguca ku muryango kandi umuryango wawe rwose nakadakorwaho
uwo muntu aza kubihiriza mu rukundo cyangwa se mu bubano. Uramenye udagitamba ibyawe ukunda kugira ngo unezeze umuntu mugiye kubana mu rukundo cyangwa se mugiye kubana mu rugo. Ikintu cya kabiri, bakugura ku gaciro wigurishijeho. Nagira ngo mubwire neza yuko ukuntu wigaragarije abantu niko bagufata. Mujya mubibona kenshi icyo twita violence conjugale mu rugo, ugasanga umugabo ni umunyamahane. Iyo rero umugabo agize amahane umugore akabyemera, akagukubita urushyi rimwe ukarira, ubundi ntugire ikintu bivugaho, ubundi ukajya kwicara mu nguni hariya, azashyikirwa akomeze aguhondagura. Ariko iyo atangiye kuzamura ukuboko ukanagufata ukamubuza uti stop, n'undi munsi aratinya, ntabwo abona yuko ishyamba rikiri ryeru. Uyu munsi rero hari abantu ukuntu witwaye mu rugo, ibintu umenyereje umuntu nuko agufata nyine. Iyo azi neza yuko ari wa muntu uvuga ijambo ntagire ikindi kintu urenzaho, nunamubaze kubera iki, nakubuza ibintu mubaze ngo kubera iki, nakubwira ati ntujya uti kubera iki, nturye ibi kubera iki, ntiwambare ibi kubera iki, aragusuzugura. Bivuze rero ngo agaciro wiha cyangwa se wigurishijeho umuntu niko agufata nyine. Niyo mpamvu uzasanga mu ngo nyinshi hari ibibazo, hari abagabo uyu munsi barimo kurira bitewe n'ukuntu bicuruje ku bagore babo, nuko nguko babafata nyine. Uzasanga umugore cyangwa se umukobwa akunda kugendana n'abantu, niba reka mbite bari abana bo mu muhanda cyangwa se bamayibobo, abantu badasobanutse, abantu b'abanywara umugi, abantu b'abasinze, abantu b'abasambanye. Nugendana n'abo bantu rero nawe uzafatwa utyo muri sosiyete, nuko bazagufata. Uramenye uko wigurishije niko abantu bagufata. Iyo uri umuntu wumva ko ufite agaciro, nta muntu n'umwe ufite ubushobozi n'uburenganzira bwo kukwambura agaciro. Yaba ari umukunzi, yaba ari umusore mukundana, yaba ari umukobwa mukundana, umugore mukundana, umugabo mukundana, umuryango wawe, inshuti zawe, uko bitwayeho, uko bigaragarijeho, nuko nguko bagufata. Uko wicuruje nuko nguko bakurangura, nuko nguko bakugura. Rero ihesha agaciro mu bantu. Niba wumva ko ufite agaciro, ako gaciro ufite na muntu ugomba kuzaza kugatesha umutwe cyangwa se kugutesha umutwe cyangwa se ngo aguteshe agaciro. Niwiha agaciro ukicyubahiro, abantu bazaguha agaciro kandi bazakubaha. Uzanye ibintu bitari byo ugomba kumuhagarika bikiri mu maguru mashya, kuko nutinda kumuhagarika, kuzamuhagarika byaratinze bizakugora. Ikintu cya gatatu, umuntu nashaka kuva mu buzima bwawe, uramenye ubyemere, ntuzamubuze. Hari abakobwa bajya bahura n'abagabo cyangwa se n'abasore, akabona umusore mu kanya gato arigendeye aramuretse, ugasanga umukobwa arimo kurira. Byemere, kubera yuko n'umwirukankaho n'ubundi azarushaho kugusiga, kugucika. Hari ikintu muri mu bijyanye na social relationships cyangwa se mu mubano muri rusange, ikintu bavuga ngo fui moi je te suis. Ukurushaho gukurikira umuntu cyane araguhunga, ukurushaho guhunga umuntu cyane aragukurikira. Bivuze iki rero? Nubona umuntu, umukobwa, umusore, umugabo, umugore arimo kuva mu buzima bwawe, uramenye n'umwirukanka inyuma, mureke agende. Byemere, birababaza, byo ni ukuri koko birababaza, ariko nubireba neza ukamurekura akagenda. Hari igihe azagenda none nawe utamukurikiye, ahagarare agaruke. Mwitonde neza cyane, ibi bintu mugomba kubiha agaciro. Ntuzigere rukanka inyuma y'umuntu niwe kugusiga. Hagarara hamwe, subira inyuma, nabona nayo wagiye ashobora kugaruka. Ariko n'umwirukanka inyuma uzasanga yagucitse, kandi nubwo bizakubabaza. Rero kwirinda biruta kwivuza. Ibi bintu nibyo nabonye bitatu, nubasha kubiha agaciro. Ntuzigere ugira umubabaro mu mubano, ntuzigere ugira umubabaro mu rugo, ntuzigere ugira umubabaro mu rukundo, mbese ibintu byose bizagenda neza. Ese hari ikintu kirushaho kuba wambwira mu byo ntavuze? Nyarukira muri comments. Niba mushya kuri iyi channel, kora like, kora subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe. Ibyo byiciro kwara namwe, ndakubona nagiye dufate uwimuwe, naho gutaha muri video ikurikira. Bye!